voi să vi se puje Mama n-a vășa căgarico. De eu asta? Mm. Cum place aici? Mine, ganza l-am gândit în goara în ganza? Când în goara șaca cotul și în gârco. Și și care are el? Mama nu ieși mie. De nu ieși mie. Ce o să vii la și mie și și? Ganza sunt de a usa vaceană. Arătăm să mă vână hanu. Pobie, ce n-am oana să ne vom coga inura? N-a fost să mă vă sori vă hagiendă. Nu am gândit cu obiect, și am zis, am gândit, în ziua cu gândul mama Franca, cu zaburi, în ziua așa, cu zana, n-am gândit, e ei. Ce am auzit tu, Vuc? Nu am gândit cu obiect, și mama Franca. Uite, e dau mama Franca. Nu, ne sau cu obiect, ce e cu ea zana? Nu e he? Cu zana ma Franca. Da, cu zembo, aia, nu e cu obiect, Vuc. Au fost în ziua. Nu-i mai mult! Toc! Sanji, ni heza cyane. Esa, nanjye nateguye ko tuzaza gutse mbona ari heza. Yewe. Sha numva nava hano ndi koga nkagera nkariya ni heza cyane. Sha aha hano ni heza cyane pe. Reba do, reba imisozi. Reba amazi, reba ruguru sha hano ni heza sana. Sha numva nava hano nkagera nkariya hari urukundo. Uri koga se? Yindi. Sha biza nanjye haramba numva nagenda tukajyamo. Ariko turi kumwe. Yari ikibazo nshaka kukubaza shere. Kagira inkuru. Ngira nakubwiye ko iteka amatwi yange ari kuri wowe. Mba rero shaka kugira ko ndamutse ntwite kwifuzaga uwe mwana umva uramutse twite sinzi n'impamvu uri kubiteganya ngo ndamutse ntwite kuko naga kanye twite nge byashimisha sha ubyaye gahungu byabari sawa wabyara umukobwa twamurera bose n'abana sheri tuzamwita ndaramusaba uyu muhungu ari umuhungu namwita Eme ari umukobwa se ari umukobwa Emerance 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 nge numva rero namwita Chanel ariko uramukunda cyane aramutse abaye muhungu rero ni Prince ari Prince amazina meza cyane sibyo rero icyo nshaka kukubwira nyabyo mbwira nta kibazo mbwira ko ndatwite ndamutse mvuye umukobwa mwambika neza imyenda myiza cyane umugwira inkweto nziza tukajya dusohokana mu mazi yewana ikaba ari fresh sheri ko nawe ubyumva ese uratwite sheri uratwite si ko ugiye mu bibazo byinshi oya nta bibazo ngiyemo si byo ugutekereza iki uratwite nyine ase utwite inda yandi inda yawe njyewe Fabi aha hari wenda uri kwisekera azi kwikinira oya ntabwo ari imikino rero ndatwite dore inda yanjye njyewe Fabi njye Fabi rero ntabwo njya ntera inda si tera iki ntabwo njya ntera inda kuko na mama yankora ubugorangingo yambwiye ko ntajya ntera inda mama ni umuganga yarabimbwiye neza cyane ntabwo njye ntenda pe yarabinsobanurire mama kuko niyo nziteye ziragaruka reba nkaye niyo nziteye ziragaruka kabisa reba Fiona reba Ange naraziteye ziragaruka ugushatse kuvuga iki ushatse kuvuga nyine ko ntajya ntenda ushaka ko njye kwiyahura oya umva kwiyahura se niwe muti w'ibibazo umva reka umbwire sibyo nimba unanatwite Jivanemo, Jivanemo dukomeze twiryohereze twirira ubuzima. Si byo se Sheri? Ntabwo nakuramo umwana wanjye. Ntabwo wayikuramo? Yesa. Ntabwo wayikuramo. Ubwo ni ukuvuga ngo inama nkugira nta niyo ukeneye kumva. Si byo? Nimba rukubisemo rero. Sawa byari inda yawe nta kibazo. None se ugiye? Ntabwo ngiye turi kumwe ariko nyine we icyo nkubwiye ni cyo. Vanamo inda tubwe dukomeze turyoshye. Sinzi nimba utabyumva none se ubwo ubona twarishyushya gute niyo nda yawe
iwe yivanemo twe dukomeze turyoheze nta kibazo. Ubyumvikana? Oya nabyo nakora. Yee sawa noneho ubwo wanze kuyikuramo ubwo nta namanje ukeneye. Sawa ubwo ndagiye sibyo tuzonje no kumvumbwe habe nundi munsi warimo. Ubwo nkuransize. Tuzonje no kumva habe na SMS yawe nkeneye. Rero nurekanwe kansubire mu nama ariko umutima ubwitonzi yabopfura n'umuco uzabigumane Imana izabigufashamo kwizagoza marira Imana ijya ihoza marira y'impfubyi sha urakoze kundema gatima kindi wenda nakureka None se ura mwana mbonye impano muri kumwe muraziranye ntabwo tuziragi bihambaye gusa nuko haramigeze kumubona na mbona nakana numva mbona karanyatira ukuntu ura mwana rero ngiye bura turaziranye ndamuzi cyane bura rero ni wabo barabakire nibyo iwani wabo barabakire bahambaye ubwo ngubwo baza gukora gisida bose bapfira rimwe se na nyina ubwasigaraho nyine abayeho ubuzima bubi kibwira inuzi mbwira uhamya bwe kuko ibyabye byo ndabize ni umwana mwiza cyane mbese ntacyo nabona namutaka ugishukura n'ukuri pe shameza rape akina baye uzise ejo ndi yaransokanye ahantu bita kuri rwiza nubwa mbere nari mpageze ni heza ya ntembereje mu bwato turazenguruka nshishano heza shaho cyakoza cyo ntago nari nzi ko mu Rwanda hari hahantu heza nkariye se ko mbona utishimye abaye sha nifite ibibazo ibibazo by'iki mwashwanye na Joy oya n'ese ibindi bibazo ni ibi ufite sha ndatwite swe guki ngura twite cyakoza cyuranyumije dino urambabaje umuntu inshuti yanjye niseraga ntago nari nzi ko akora ibintu nk'ibi ngiye ubuse kandi wa muhungu witwa Fabien maze iminsi muhararanye wabona ari nawe wayiguteye ubuse Fabien yagushishije iki koko ubikaritse yose iraje niho ugiye kuvuga tangira avuge ngo ubwo itwaye buriya nanjye nicyo giye gukurikiza shamana we cyakoza cyuransebeje tubigenze gute subwo ngawongira inama rero nabigenza ugira inama nje inama nakugira niyo kwikura mugakomeza kwa umukobwa yego kurama ishyano subira ukomeze uwo umukobwa reka ntabwo nakura mwinda yesuwe mbarako murekera ibyo mwavugaga byose nabyumvise kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma muri kunyumva kishinzi mvaga kobwa we sohokera mu nzu sinzongera kukubona ni nawe unyohereza umwana haguruka toka shit umva nawe wagakobwa we sobanura uburyo utwite Vugas. Ntabwo kuvuga. Vumvura se nyine uvuga. Kugishwa. Vuga uburyo twita uburyo baguteye. Vuga. Mwana wanda bona umeze neza cyane. Akusa neza rwose. Umuhungu wanjye ahisemo neza. Nukuri mwana wanda gukunda rwose. Nguke. Nukunda gukunda. Mukecuru. No kunshinyagurira gutyo gushinyagurira ikise nyabo ngo umuhungu wawe yahisemo neza none se ko numva uri kuvuga gutyo ushatse kuvuga ko ibyabaye ntabyo uzi nta nicyo wumvishe se reka reka gibikese
noneho uyu mukecuru yanansekeje ngo ntabyuzi ntaguzi ko Ganza yanyanze agiye gushaka undi mukobwa ubizi neza ndabizi ntabwo sa makuru baguha dafite 12 kwa se Ganza ibyo yabitinyuka ngo yabitinyuka kandi biri mu nzira ubwo ibintu bigiye kujya mu buryo ngo yabitinyuka warabyumvise neza ko ariko bimeze narabyumvise kandi bihagaze kandi se uretse kwijisha ntabyo wabuze ha reka ntabyo mziho narekase urabizi ariko mukecu reka nkubwire igihe nataye kuri ura muhungu wawe Ganza wabukiyuka ndabizi nyabugiye gishize n'ikindi ndakubwiza ukuri ko umuhungu wawe nitutabana uzabona kaga gakomeye wowe nawe none sibyo namutaye urabizi habyo ari byo ngenda amenya nyine sibwo byabana bavugana byose namwe kandi umukecuru namenya ngo nibinyaho umuhungu wawe twapanze gahunda uzizi neza ubuse no kwako ntacyo uri kugibonamo ntago uri kugibona bihinduka kwa senda hari nuko hari umuntu wambwiye akakura ati ngo hari undi mukobwa ngo uri kumugendaho se byaba ari byora sundi mukecuru sinumva ubiziho ntabyo nzinyabo urabizi ntabwo ndibwiwe n'ikizi kandi ubivuze kubize mukecuru iyi ndyarye ntabwo ndibwe mukecuru wa mukecuru ushobora kuba uri ndyarye reka nyabuze ntabwo ndi ndyarye kana mukecuru uryarye uri ndyarye rwose biragaragara merekeza nitahire ehe mwana wari kumuherekeze nta kibazo tuzabiganiraho tuzabivugana ariko humura oya oya merekeza nahe ibindi umbwira byiko oya bizakimuka mwana bizakimuka nta kibazo Choi, Mani zabaho umugisha izawuduhanyene kirafu ihute teresa niyo telefone hano nzaho ndi mukozi zawe ndakuzeye mama ratwite bindi nari ndakora makwa makwa sibi joy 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 ntabwo rwa koko ngahara kozinga uyu nawe mba mada uratwite umva ibintu nibi bibiri kura niyo ndacyangwa usanga umugabo ayiguteye ntabwo nakuramo umwana wanjye ntabwo wakura niyo nda kubera icyo utayikuramo gukura mwinda ni icyaha ngo ni icyaha naho se kumanika akaguru ni iki ni iki Umbanda vuse ngo haguruka haguruka kuko nurwo roda cyangwa sanga mugabo warugo son yaba tumoke tokamvira bobo ihote tumuko sanga wapute ayo ma katin ai poste ya nyana imbwa ngo ni Ganza kanze nkwereke kanyihamagare Choy. Alo. Umva Ganza. Wiye. Hano namubuze. Ubiki? Kandi bari kuvuga ngo aratwite. No, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Umva, nge ndashaka mpano wanje gukora na kimwe ntazi. Ngo mpano. Alo. Alo. Che non mo pao. Mi he avisera ma sa già cuva.
ko ndebe ufite igihugu ariko wanarize kurira niki babarumisa telefone ni hamagara umuntu se niwe bakurijije ko nabaga baranyirukana wa mwana w'urumunyamakosa mama ntabwo ndi umunyamafuti ntabwo umuntu yapfa kukwirukana gusa maze nari no kuzaza gusabwa ejo ejo yesu none se uwo musore ntibamushakaga ni ababyeyi bawe mu buzima busanzwe ndi impfu naho nabaga gusa ababyeyi babi kumushakaho sinabimenya kuri urwo rugo yarugendaga abantu nk'abo baracyabaho kuki abantu bo muri iyi minsi ari babi humura ngwino tugende ujye kumbwira neza witwa nde nitwa impano y'Imana Emerance yo mpano y'Imana Emerance gaho rero mbwira ikintu byagenze buzima wabaye mama nabaye ho buzima bubi ubica tatara mama bapfiriye rimwe basize impanuka ubu twari dufite n'imodoka irashya bagonganye n'imwe kwari dufite inzu masenge ufite imwe na data kuri senanyi ayidukunda murumuna wanjye twasigaranye mfuka umurisa yapfuye umunsi njya gusaba akazi sikarangiye mbonaho nakabo nibo bayirukanye mwana wayanga humura mura nzagufasha mama murakoze komera rwose mu ijoro hari imana imana ibaho umugisha imvura ihangane imana imana ibaho umugisha iki kintu nkoreye imana izakikwibukira naho njye naba umuntu kuko umwana w'umuntu ahinduka ariko imana wagufasha nzakubera umubyeyi umuna wisanga mu rugo nk'abandi bana nk'uko uzabukorera hano nta kibazo urakoze nawicara hano ndagushimiye cara nanze ngo kugutegurira shamu uzajya urara kandi ukomeye njye muri se haracyariho abagira neza kandi isangiraganza wankunze ukamuza amarira
Maze wihangane kandi siwongere kurira kuko ntabwo ari umuti w'ibibazo ariko icya mbere ni ugusenga Imana mama yewe nibagiwe nimuneza telefoni uhamagara shirwanjye Mama, akira telefone mufukane. Arambiye ngo ari kubashaka mama. Karame, yesa shimwe. Ye, twishimiye kubamenya. N'ubundi nta kibazo nda. Turakijijwe rwose. Sawa murakoze. Ye, kamugusubize. Rugushe. Kansa. Ndaza mama iki sasha. Nyenda mwiza bayi yatsa. Ariko nacyo. Murakoze. Kansa nakagobye. Hanyuma Pedro. Bambwiye ko wize ibintu bijyanye na management nibyo? Alisa bambwiye yuko we wize ibijyanye n'ikoranabuhanga uri hakazi mwiza nibyo? Karibu ndabishimiye. Ndashaka rero kugira ngo mumfashe kugira ngo duteze imbere company yacu. Bambwiye ko bijyanye na management ko hiyongeraho leadership. Numva hari byinshi twafatikanya kandi nkaguhemba neza. Iyo rwose nawe turateza imbere ubwacu. Alisa nawe ku byo bari bambwiye numvaga amfashije ukuntu bijyanye n'ikoranabuhanga nawe twatezanya imbere akabaho natwe tukabaho. Alisa urubatse se? Oya. Uracyari inkumi. Ndumvuzana gakora neza sha. Pedro Luis. Uracyari ingaragu. Oya nge ndi mukuru buri gihe. Eh. Ndi mukuru niyo mpamvu rwose nakazi iyo nkarimo panzi kiri cyo ndi gukora. Ibyo ya biri n'amahire ndumva rwose utaza ndumva rwose utazatandukira. Hanyuma rero ikintu cyatumye mbatumaho ndashaka kugira ngo tuganire ibijyanye na business. Ma umuntu wabandangiye yambwiye ko muri abakozi beza kandi
mufite ubumenyi n'ubunararibonye muri ako kazi ndashaka ko dufatanya tukazamurana ibintu nimagirirane kandi kindi nibwo tukiyubaka nibwo tugitangira business uyu ni umushinga mushya turi gukora turagira ngo nibura agace kacu natwe gatera imbere kandi tuzabifashwamo n'abakozi beza ndibwira yuko nifatanya namwe tuzagirana imikoranire myiza sibyo Pedro sibyo Alice ya hanyuma ndibwira rero wari umunsi wa mbere wo guhura ariko ndibwira uyu munsi turi rendi reka muri weekend tuzabonane tuganire neza hanyuma tunavugane ku bijyanye na kontra kandi nzabahemba neza kwari kugira ngo tumenyane hanyuma icyo gihe numva tuzaganira byinshi birenzeho nibyo rwose byashimishije kandi natwe twanezwa n'uko kampani yatera imbere ikajya n'abandi benshi baza bakayigenda bakora kubera ko nayo yateye imbere Yego. Yego shaba shiri abana bize bazi gusaba umugisha. Miriam akira. Yego shaje re wanje aranshimye. Bari go umugisha nawe. Yego nawe mane go umugisha. Yego tigende. Manu uhabwe icyubahiro. Yo, hano hari umushyitsi. Umushyitsi. Dukanze mu hamagara. Yeah.
kandu kwikunda aje gutumira oya oya bagaba mwirukanye amwirukanye afite ubukwejo mushitse bitwa nde nitwa mpano y'Imana Emerance ndi mfubyi aho nabaga nababwiye ko mfite ubukwe baranyirukana niko kugera urumva abantu b'iki gihe batekereje urukundo ntabwo abantu bazi yuko na leta y'ubumwe y'u Rwanda itwigisha gufata umwana wese nk'uwawe reka mbabwire ijambo ry'uyu munsi ryambwiye ngo haleluya ryambwiye ngo nimugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa ngo kuko utejejwe atazabona umwami Imana haleluya ijambo ry'imana rirambwira ngo nimukomeze gukundana urukundo rwa kivandimwe ariko abantu benshi ntabwo bakigira urukundo muri bo mpano y'imana wageze mu rugo rw'ababyeyi ibyo abandi batakukoreye reka tumusengere mana ishobora byose mana ikiranuka mana igira neza ndagushimye ndaguhimbaje wabanye n'uyu mwana waramurinze mu gihe cye cyose ubuhamya bwe twabwumvise iyi ni impano duhawe nawe mwami imana yacu niyo mpamvu uyu mwanya tumwakire nkuru mana yacu uyu mwanya ndamusengeye kandi ndamusabiye uri se w'imfubyi uri umugabo w'apfakazi uyu mwana turamwakire kandi umugire neza mana umuhe umugisha ibyo abandi batamukoreye mwami twiyemeje kumubera ababyeyi uzadushoboze uzadufashe urakoze mwami gutumvise tubisabye imana tukizeye mu izina ryiza rya yesu kristo atondeka Biro nago nagenda nabashimiye kubwo ikiganiro cyiza twagiranye gusa Imana ibaho umugisha ku byo mwakoze byari bikomeye impano twaganiriyeho gake mbwira ibibazo yahuye nabyo ngo n'uri kimwe mwakiriyemo nabashubiye inyuma ariko narakoze cyane rero ubwo ndumva igisigaye nkuko twatumaze kubyemera no kubibabwira ubwo gahunda ni Yesu kwisa twemeranyijweho ndumva hari ya uriya inkoko niyo ngoma sheri uriya tuyatanze kwitegura gahunda hejuru mwana ugiye guherekeza umushyitsi ariko ubanguke kugira ngo dutegure gahunda neza sa murakoze cyane sheri duherekeza abashyitsi Kashaga telefon. Ariko ushize twaravuze. Eh. Zara pe mwanzo
ndabizi ntago mujya muhinda no mujya kandi telefone twiza twereke oke ni yingi rwose noneho rero nziza shari barana nayo marike none ndabizi uko hangaye bicuye bikatuka kuruta hano ndagira ngo uyimere cyangwa icyo twemeranye bizaje impere ariko oya ushize twaraguze urabizi ariko ndashaka kurenza ni ya yandi naje nitwaza karamwe kuzajya mu mpera make sibyo urafata nakiraza kubera muri abakiriya urabonde bari ifunze mu gakarito neza Nakaza cyane. Karero, itaje ugira sisa. Katuzagure. Zagura ndi munsi. Zagaruke. Zagaruka tuje kureba mama. Banya ko mbahera make. Zagaruka no kugura amavuta. Namba parufe. Twabonye mufite ibintu byinshi cyane. Ubuzima bwacu rero Igorufe rero bagira ngo batanga customer care Oya bagira speed Uriya Igorufe nicyo tuyikundira igira gahunda rwose nini byawo baragetse n'ubundi nakoze ibintu nk'ibi ngibi buriya ntugire customer care nziza Uriho uhombye ucikana cyane mu hoteli nka yakomeye yakira abantu batandukanye bakomeye bamukira rugendo n'iki kibaranga afite n'amazi meza ariko hasundi hano ku kibesiyo ya mbere niho hambe hanyuma rero Pedro burya kuvuga ni ugutaruka ndumva ntabwo turi butinde icyo tugiye kuvuga ni ya kontra ndumva ni nacyo tugiye gukora bijyanye na n'umushahara byo uriya nasanze nta kibazo kigakire burya iyo nshaka ko dukorana neza ngo yanabe icyo ushaka kandi munakoze neza ndumva twakongeraho ndumva rero ari intoje kubanza ndumva niyo yawe kandi ndumva muzagakora neza turagakora neza Pedro nawe sakura neza nakoze neza cyo mpereza hano ahundi ndumva ibindi ejo nuko mwana gatangira ariko ku buzima bwacu rero cheers Shiri Shiri ku buzima bwacu rero turyoherwe nibyo rwose aho se Shiri ubundi abana kazi bazakabasha rwose ni umukobwa kandi ni umunyabwenge tamayera gutya yarize ni na mpamvu namuhisemo kandi rero niyo reka mbareke kutanyegera ubundi uwawe nangira uwanjye
sorry. Sorry, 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 ya indi mwa nuyibuka nguzo na rusa kundaza kushaki na cyaje cyane mwere ko kuno nafunguraga rero muri bwa buzima mwana iyo nahuraga n'umuntu yego kukamenye yakutse wahitunyanga ya nayibara ko ari inyinyi bayo yereke tuko mu gihe cy'isekaye bose nacyo ndagira ngo ngarange agira inyinyi yatitse nyatuwa ariko kugenda n'ufunguzo kanyishyira akanya Gira dina yitegure nimugoroba arashaka kuza kumusura. Eh, tunamushingira abona ko yakuze. Mugire yitegure kuba kimeze neza nyine tu. Shari, tena nawo hari. Ariko none nawe yagiye heze. Subwo uwo mwana uruhushya akavano akagenda kamara iminsi niyo mpamvu ntari muhiruka. Nta ruhushya namuhaye dina naramwirukanye. Baramwirukanye. Burya yaratwite. Yaragize ate? Inda yandi. Ndabizi se ko yambwiraga ibizina ntaze. Ntabasore ntaze. None se uwo mugira inama cyane wahise ufata umwanzuro wo kumujugunya. Ubwo se waramufashije cyane nawe wamushyize mu menyo ya rubamba. Ubuse yari kumugira inama ye. Ntanira ibinyenda. Ushobora kabije nawe. Nubwo nyine wenda icyo atari ikintu cyo gushyigikirwa. Ariko se byagenze ugafata icyemezo nk'icyo kigayitse ukirukana umwana umaze imyaka cumi n'inga hano ngo ugende kuko utari warabimbwiye nari nzi ko wanyica nase kubimbwira urapfuye se umwana twareze kuriya arangiza akabikirara mpamagarira mpana aze mutuma amayinite rero mbwire karavire ko bitagishobotse nta kundi nyine mpano nawe ntawe uhari wese yagiye naramwirukanye
Nawe waramwirukanye. Urumubwire wa mugore we. Dore nawe umaze kongeraho. Ibikorwa byawe n'imyitwere yawe ndabirambiwe. Kandi rero umva nkubwire. Uko si byampano nabizira. Utabizira se ni gute? Ako icyo uzazira ni ibikorwa byose bikorerwa muri urugo warangiza ukanyuma makuru. Ubundi suri yakwarura uko ari uwa rubanda akubabaje hiki? Utari uwa rubanda se uwawe ntiwamwumva utaramwangaje. Byari hagati yawe nawe simbizi na mpano. Umva mbese. Umva nkubwire. Nawe ibyo njye kubyigaho. Uriga ibikize, urabikiza mpano se. Haguruka nawe ubugi utanzamurira umujinya. Nibyo ucu ni ingoni. Wagera kwa ganza numere neza ariko shamo ko warumeze neza ko je yo pagombye nari ndiye oya warumeze neza cyane siko yango nuko bw'umwana wa ministere washinjije je yo rero buryo sinabibonaga none se wari kubibona gute simune yashinjije rero ntabyo me cyane zeri mama kora ku cyabo urabivuze nibuka kakaso ako share narakubitswe kandi muntu tizanye sinakwibagirwa nzi bibazo buranda kese mu bukwe telefone yanjye niba abantu bayishokoje nta nimero yawe nari nsigaye nyine ubwo ngubwo nanjye banyibye telefone.